Umugabo ashobora kuba asambana. Sister, bite se? Meze neza ariko. Ugiye he? Hari umwana twigana nari ngiye kureba. Ni umwana koko sha. Baba we, none se? Nshatse ko. Se ko ndeba ureba nk'urunguruka rumeze gute? Arega nawe uteye ubwuzu. Nyine ushaka kuvuga iki? Dukore nyine gahunda. Twari dufitanye gahunda. Se wakoze wowe nta nubwo. Tugende se. Tujye he ariko dufitanye gahunda. Ariko se wowe nta nubwo wakura gahunda se wowe. Ariko se abantu bamwe Ariko se baraheruka. vuga gakeya nawe ntabura. Haya nta bya gakeya. Mbwira icyo umpamagariye winkerera. Hehe. Tugende nyine tugende tugere. Tugeze. Ariko se Aho tugende kugira ariko mwese ubwo. kugira gute se njyewe nari nigendeye nta kibazo. Uyu mugabo ashobora kuba asambana. Tugende nyine kugira se kugira we ntabwo bimwe. Ariko ubundi ntabwo uri umutekamutwe. Agomba guteka umutekamutwe agira Ngaho se zana ndebe. nyine ariko turagira Hari ikibazo se? bya bindi nyine. Nta kibazo nyine zana ndeba. Nta kibazo naba ndeba n'udufoto cyakora Nyine tukirya tugende udufoto. tugende nyine ndazabikwereka. Nyine se ubwo se ufite ibyangombwa? Ufite ibyangombwa? Ndabifite. Ariko njyewe nakubajije ufite ibyangombwa? Ibyangombwa se ibyangombwa buriya nyine birahari ibyangombwa. Binyereke nyine. Ibyangombwa amafaranga Ibyangombwa ntabyo uzi. harya ni ibiki ibyangombwa ndabizi buriya ngiye kubiguha ndabizi ariko ubu hazari umugabo Nyine ugenda ariko se zana. Ndabifite ibyangombwa. Yesu we! Gusa iyi ni kondomu. Kondomu se ni ibyangombwa. Batajya ko. Agakingirizo ariko wowe. Ufite byawe ujya kuri botike ubanguke. Harya kagura ngahe? Genda ubabaze njye se ndacuruza. Ndagusanga. Ye hari ikibazo se genda ariko na telefone mbe ndi kuri cati nyine se ntabwo unyizeye. Ndaguhamagara ndaguhamagara. Urampamagara genda nyine ubanguke dore botike iri hariya mpereza nta kibazo. Oya. Erega nta kibazo se ntunyizeye genda nta kibazo uransanga. Ariko turere tugenda. Nta kibazo genda ubanguke. Biteze. Sawa, ndashaka iki kiriya ko ndeba dufite ubwoba. Wamaye. Ese nta rufunguzo ugira rwo gufungura inzoga mwana? Mwana Umbaze. wakerangije rwose. Niranje. Makanoza. Agashyi. Inunza. Inyisi. Gira vunde urufunguzo ntabwo nashyira hano. Makanuza kakandi. Kandi nta n'ubwo wangaruriye. Agaki. Ako se wageze vuba mwana. Ese ushaka agaki kuri muravuga kanuza ni agaki ushaka. Hano harimo ibintu byinshi. Ushaka icyo kunywa, icyo kurya iki? Ushaka iki? Inyisi. Mu rufunguzo munywera inzoga uyu nguyu nabwo byo Mwana kunywa yaranje no kuri yabuze ibyo akora. Urufunguzo se ugira ngo mwana. None se ase ubundi kabivame wajya Yaranje mwana, yaranje. Makariya kariya ka inunza. Agashashi. Hano ufite ubushashi bwinshi. Gira vuba ariko. Urashaka kano cyangwa urashaka? Se washyize muri envelope kareka. Ni umugabo nawe rero. Shyira muri envelope ariko reka. Nari nzi ko uri umuntu w'umusirimu none. Gira vuba ariko. Agashashi ko ndakagwa ndayishyura. Nangahe? Nangarurira. Amafaranga ntibigende. Shagira babo. Nawe mayi make. Asubiza isaha mwana ugiye gukora umuti. Wampaye inzoga cyangwa fata ibyapa. Ndabona ni inzoga meze iriya rupfundura ni nkwe. Wanze kungarura wanze no Iyo kumva. waretse kushajwe Bose ko Reka mwana. ngagumana ibyapa. Gasohoka genda. Mama amafaranga ngende. Uriya mugabo urara akaguze agiye kugukoza izi saha. Arumva ashaka kwikorera umuti nta kuntu si ukwikingira se. Ni ukwikingira. Nta kwikingira none ntabwo ubizi. Uzi buriya nagenda bisoze nyine. Ko se iki kigabo ko cyatinze we? Ndi ko cyasigiye telefone wakwigendera. Ndamurya kabisa, ndamurya. Ese ubundi uvuye he? Wari watinze njyewe, ariko buriya nari nigendeye. None se Kandi wari wakanumye wowe. Tugende nyine. Tugende nyine nkwereka. Unjyanye he? Unjyanye? Si ahantu tugiye nyine, hari ahantu tugiye kwiba. Wakazanye ese ko ndeba ufite ubwoba, bimeze bite? Urakazanye neza? Karimo ariko. Ni neza nyine, itonde, itonde, ariko nyine itonde. Uyu mugabo ashobora kuba asambana. Oya, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki uzanye? Ese siko? Ese siko nyine? Si wantumye agashashi se? Ishashi? Ishashi nyine. Iyi ni kondomu? Nese si yo nyine? Aka shi. Yo yo yo, ndabasuhuje cyane bakunzi ba Inara TV bakurikirana filime zacu. Ndabasaba subscribers, like, share, commentaire n'izindi nyinshi cyane ziri inyuma. Wibuke gukora cyane amashare mu magurupe hose, kandi turabakunda cyane, turi kumwe.